ariko namwe mumenye nkanjye. Hanyuma uyu munsi perezida uyoboye igisubizo ku isi hose, ese bahitamo gute perezida? Wenda nubwo dusimbuka ibintu byinshi ku buryo nturi i Burundi, nturi mu Rwanda, nturi muri Kenya, nturi muri Tanzania, nturi aho hantu hose igisubizo ibarizwa. Bahitamo gute perezida uyobora igisubizo ku isi hose? Nitwa Clapton Kibonge, nkaba ndi umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri ya Gisubizo cyangwa se Ministry Gisubizo Ministries cyane. Ndi kumwe na mugenzi wanjye tugira ngo tubatumire kuri Expo Ground tariki 15 tuzaba twizihiza imyaka 20 maze dukora. Ufite imyaka 19 muzaze. Ikindi kwinjira n'ubuntu cyane. Ibintu by'ubuntu biracyabaho ukabona Gisubizo Ministries. Muzaze turirimbe, dusirimbe, tubyinira Imana kubera ko tugihumeka none dore umwaka urashize Imana ikiturinze. Perezida wa kangahe wundi uyoboye igisubizo ku isi hose? Mbaye umuperezida wa kane. Wenda watubwira nk'abayoboye wa mbere kugeza kuri wowe. Umuyobozi wa mbere ni ndavuga ku rwego rwacu mpuzamahanga ni Pasteur Charles Mungura. Icyo gihe nanje wari umwungirije. Shalom nshuti bavandimwe, ni Dairo, umwe mu bagize itsinda rya Gisubizo Ministry. Turashaka kubatumira mu isabukuru y'imyaka 20 Gisubizo imaze yaratangiye umurimo. Abari hafi, abari kure, mwese ntimukabure, azaba ari ibihe bidasanzwe. Mwibagirwe habura iminsi 2. Imana ibamugisha. Muri uyu mwaka twagiye i Nairobi muri Kenya, twagiye Uganda, twagiye muri Amerika, mu cyumweru gishize na Belgique. Tuja gushira igisubizo ya Belgique ku mugaragaro. Uyu munsi ndi hano. Izo ngendo zose zidufasha mu guteraniza abantu bose hamwe no kubigisha. Iyi anniversary ifite insanganyamatsiko wenda ntabwo tuzi ngo ni iyihe, no kwizihiza anniversary gusa cyangwa mufite ijambo muri kugendera muri iyo myaka 20 Imana ishobora kuba yarabafashijemo? Wenda hari ijambo ryabafashije muri iyo myaka yose 20 mwagendeyo ryababereye nk'inkomezi ituma mugeze imyaka 20? Ndihe ijambo muri kugenderaho? Ibihe byiza wowe ukurikirana Gospel TV aho uri hatandukanye, ndagusuhuje. Muraba agaciro nk'uko tudahwema kubibabwira ko buri munsi muraba agaciro kubera ko mudukurikira, mukatwereka ko turi kumwe, mukatwereka, mukaduha comment, feedback nziza cyane. Kambabwire ngo ibihe byiza. Murabizi ko turi mu mpera z'umwaka, reka nongere mbabwire ngo umwaka musha muhire, twizere ko uyu nguyu wababereye mwiza. Niyo mpamvu rero tubabwira ngo n'undi tugiye kujyamo Imana izabane namwe. Ngiye musanzwe mumenyereye kuri mic za Gospel TV ni Aime muri kumwe, ariko ntabwo ndi jyenyine muri studio za Gospel TV, ndi kumwe n'umutumirwa tugiye kuganira. Reka muhe kaze hanyuma tuganire. Muraho neza? Muraho. Umeze neza? Turashima Imana n'amahoro. Turi kumwe nande hanyuma tuze gutangira tuganira? Nitwa Albert Muhumure. Yego. Niyo mazina yanjye. Albert Muhumure niyo tugiye kuganira. Murabizi nta kindi cyane tugiye kuganira na Albert, ubonye Gisubizo. Niwe rero tugiye kuganira kuri event cyangwa se anniversary imyaka 20 ya Minisiteri yitwa Gisubizo. Murayizi ni Minisiteri ikorera ku isi hose. Uyu munsi rero tugiye kuganira. Perezida, umeze neza? Ndashima Imana, umeze neza. Waje muri anniversary y'imyaka 20 Gisubizo imaze. Uri mu bantu batangiye Gisubizo ku buryo ushobora kutugira amateka wenda kuva muri 2004, ndakeka ari 2004 kugira ngo imyaka 20 bigeze. Yego. Watubwiraho gatoya mu mateka ya Gisubizo? Icyambere ndabanza kubashimira ko mwadutumiye kugira ngo tuze kuganira namwe. Mwakoze cyane. Yego. Hanyuma Gisubizo nk'uko mubivuze ni umuryango wa Kristo watangiye mu 2004. Yego. Utangira hano i Kigali, ariko utangijwe n'abantu nabita icyo gihe ko bari abana bari bavuye muri Congo i Bukavu kubera ibibazo by'intambara zari zahabaye. Basanga bari ku ishuri Congolese hariya Gikondo, yishyira hamwe
bishyira hamwe muri cadre yo kwihuza nk'abana bahuriye mu kibazo kimwe batangira gusenga no kuririmba uko niko byatangiye niko Gisubizo yatangiye navuga ko ari Imana yayitangije muri circumstances izo ngizo bana buzuye agahinda n'ibikomeri no gusenyerwa badafite iyo bava niyo bajya nta cyerekezo ariko Imana irabumbira hamwe aho niho haturutse izina rya Gisubizo. Muri make Gisubizo yatangiriwe muri École Congolaise niyo yatangiye abatari babizi rero nizere ko namwe mumenye nkanjye. Hanyuma uyu munsi uri perezida uyoboye Gisubizo ku isi hose, ese bahitamo gute perezida? Wenda nubwo dusimbuka ibintu byinshi ku buryo nturi i Burundi, nturi mu Rwanda, nturi muri Kenya, nturi muri Tanzania, nturi aho hantu hose Gisubizo ibarizwa, bahitamo gute perezida uyobora Gisubizo ku isi hose? Icyo ni ikibazo kinini gisaba kuvuga organigramme ya Gisubizo n'ukuntu dufite structure za leadership z'ubuyobozi, ariko dufite inzego zitandukanye. Dufite urwego rwa board rureberera imikorere ya Gisubizo, tukagira urwego rwa representation ruyobora Gisubizo yose, urwego mpuzamahanga, tukagira urwego rw'ibihugu turwita coordination ruyobora bya bihugu, tukagira noneho n'urwego ruri loko cyangwa rw'amabranche ariho bagira n'amakorali n'amaworship team. Uko amatora aba rero abo bayobozi nibo batora kuko bahagarariye abandi banyamuryango, kubera ko dufite abanyamuryango benshi bose ntibashobora gutora. Uko niko rero urwego rushyirwaho amatora gahabwa manda. Bahitamo bagendeye kuki? Sinzi wenda niba ikibazo cyanjye cyumvikana. Bahitamo bahereye kuki? Hari critère, hari ibintu ngenderwaho bisabwa ko umuyobozi wa Gisubizo agomba kuba yujuje, cyane ko Gisubizo n'umuryango wa Kristo, indangagaciro zacu ni za Kristo, ni zimwe muri critère tureberaho, ariko kandi turebera no mu bushobozi mu kuyobora abandi bantu. Hazamo n'urwego rw'amashuri umuntu yaba afite, ndetse tukareba na experience umuntu afite muri uyu murimo wa Gisubizo n'ubunyangamugayo na commitment, umuhamagaro ukuri n'umurimo w'Imana. Ese wowe wayigezemo ryari? Wenda niba utari mu bantu bayitangiye, wayigezemo mu buhe mwaka? Gisubizo sindi mu bantu babaye mu munsi wa mbere, ariko naje juste nyuma bukeya mu 2006 ubwo yari imaze imyaka 2 2006. Hanyuma muri iyi myaka 20 Igisubizo imaze iriho, mufite branche zigera kuri zingahe wenda ku isi yose? Wowe wenda uri mu kihe gihugu kandi uyoboye isi yose, niko twabivuga, uherereye mu kihe gihugu ukaba uyoboye navuga ngo isi yose? Gisubizo iri ku migabane navuga hafi ya yose, hano muri Afurika, mu Buraya, muri Amerika y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, ni ukuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada, Australia, aho Gisubizo hari, ndetse dufite n'abandi bantu batari benshi batari itsinda bagiye mu bihugu bitandukanye bya Aziya. So aho hantu hose rero Gisubizo ikorera dufite amabranche 32. Urumva ni abantu benshi cyane. Njyewe ntuye mu gihugu cy'Ubuholandi mu Burayi. Ukaba ubaye umuperezida wa kangahe wenda uyoboye Gisubizo ku isi hose? Mbaye umuperezida wa kane. Wenda watubwira nk'abayoboye wa mbere kugeza kuri wowe? Umuyobozi wa mbere ni ndavuga ku rwego rwacu mpuzamahanga, ni Pasiteri Charles Mungura. Icyo gihe nanjye wari umwungirije, nyuma aza kungirizwa na Muvunyi Jotam, nyuma yiwe haza Rushambara Alfred, ubu nongeye kandi kugaruka. Ni wowe uje ku nshuro ya 4? Gisubizo mu myaka 20 imaze, wenda watubwira urugendo ku bantu bashobora kuba baratangiye Gisubizo, bashobora kuzareba kino kiganiro. Muri make bavuze ko batangiye bakira abana batoya bafite ibikomere by'ahantu bari bavuye mu ntambara. Umuntu wa Gisubizo watangiye icyo gihe, uyu munsi mu batangiye wenda baduha nka experience, hari ababaye abamama, hari ababaye abapapa, hari abageze ku bintu bikomeye. Niki abo bantu bageze ushobora kutubwira wenda muri make abashobora kuba baratangiye, niba ufite nk'amazina yabo watubwira kugira ngo tumenye noneho n'ahantu bageze uyu munsi?
bo biragoye kuvuga amazina yabo kuko ni benshi Yego. mu batangiye si benshi cyane icyo gihe ariko abenshi bari abana mu myaka n'abana mu mashuri n'abana mu mihamagaro bakora ariko muri abo ngabo batangiye abatangiye bari abana bato b'abakobwa ubu abenshi ni abamama barubatse bafite abana Yego. bafite imiryango ikomeye n'abasore ni uko benshi barubatse bafite imiryango iyo ni cadre familiale Yego. kandi bari bavuye nyine muri ibyo bibazo bitandukanye icya kabiri benshi imana yarabaguye mu mirimo n'ubutunzi baritunze harimo abantu bikorera harimo abantu bakora za business bakora utuzi twabo turi professional benshi muri abo ngabo harimo abantu bari mu mahanga hirya no hino so harimo uburyo imana yagiye ibafasha igenda ibagura nk'umuntu ku giti cye ndetse navuga ko ku rwego runini rwa Gisubizo dufite domaine zose z'abantu uhereye ku basirikare dufite abanyamategeko dufite abaenjeniyeri dufite abantu bakora business dufite abapasiteri bavutse muri Gisubizo dufite abahanzi abaririmbyi bakomeye dufite abaevangeliste mpuzamahanga bavukiye muri iyo Gisubizo dufite ba rwiyemezamirimo bafite imirimo yabo n'amakampani yabo akora rwose ni ukuvuga ngo ubuzima bwarahindutse bwatangiye ari butoya muri yo harabivuga igice cya 8:7 ngo itangira ryawe nubwo ryari rito ngo ariko amaherezo uzunguka Igisubizo rero yatangiye ari nto ariko yarungutse abo bantu n'ubuhamya barahari ndetse bafite n'abana nabo babashize muri Gisubizo ndetse kubera ministeri iri zina rya Gisubizo hari abantu bagiye baryitirira n'abana babo hanyuma muri iyi myaka 20 ndagenda mbigarukaho mu myaka 20 Gisubizo imaze hari byinshi mwabonye nk'uko wari utangiye kubivuga hari abungutse abana hari abungutse abagabo hari abungutse abagore niki cyabashoboje kubera ko hari ministeri zitangira ugasanga imyaka 2 umwaka umwe amezi zirasenyutse cyangwa se zirahagaze ntizigikora mwebwe Gisubizo niki cyabakomeje kugira ngo imyaka 20 igere uyu munsi mwe muri kwiziza anniversaire y'imyaka 20 ngo icyadushoboje wenda ntarakivuga reka mvuge ko ibyo nari mvuze atari yo ntego ya Gisubizo yego intego ya Gisubizo so kugira ngo abantu bubake bagire abana bagire gukora business batere imbere baguke nubwo nabyo ni ingenzi bigerwaho kandi ari ingenzi ariko ibyo tubyita umugisha Imana itanga ku bantu bayikorera ibyo byarakozwe ariko intego nkuru Imana yakoresheje Gisubizo mu kuvuga ubutumwa mu ijambo no mu ndirimbo no mu bikorwa ni nayo mpamvu twatemze tugakora isi yose ubwo butumwa rero nibwo bwatumye n'ubwo buzima bugenda buhinduka ico ni ikintu c'ingenzi cyane kuko Gisubizo n'umuryango wivuga butumwa ibyo bindi bigenda biza byoriraho hanyuma icadushoboje nta kindi ni Imana niyo yatangije umurimo mwiza muri twebwe niyo yawushigikiye kandi niyo yawagurira gukomeza nta zindi mbaraga nta bundi bwenge ni Imana hanyuma mugahuza gute uri avuze ko uri mu gihugu harya ni mu Buholande abandi bari mu Rwanda abandi bari he kugira ngo izi ntama zose ziri mu bihugu bitandukanye uzihurize hamwe bumve ko bafite umuyobozi uri mu Buholande ariko batari kumwe bumvira itegeko ryiwe wowe bishobora gute nk'umuyobozi uyoboye Igisubizo ku isi hose ubu hari ibintu ikoranabuhanga ryoroheje ibintu dufite uburyo duhura kandi dufite n'uburyo amanama yacu akorwa ndetse dufite ibikorwa bigiye bitandukanye twababwiye ko buri gihugu gifite ubuyobozi ndetse na buri branche ariko kandi tugira uburyo bwo gukora amanama yacu ahoraho online biradufasha cyane ariko kandi tukagira ibiterane biduhuza nka za Gisubizo nko buri gihugu dukora igiterane ngarukamwaka kiduhuza twese nka Gisubizo twise Kingdom Legacy umurage w'ubwami aho twese duhura tukakora igiterane kimwe mu mwaka civuga butumwa ariko kandi bikaduha n'umwanya wo guhura tugasubira tugashapinga mission na vision byacu tugasubira tugatyaza neza intego zacu tukigisha abayobozi tukaganira nabo ni umwanya mwiza so ibyo turabikora dukora ingendo hirya no hino zitandukanye nk'ubu muri uyu mwaka twagiye i Nairobi muri Kenya twagiye Uganda twagiye muri Amerika mu cyumweru gishize na Belgique tuja gushira Igisubizo ya Belgique ku mugaragaro uyu munsi ndi hano izo ngendo zose zidufasha mu guteranyiriza abantu bose hamwe no kubigisha
iyi anniversaire ifite insanganyamatsiko wenda ntabwo tuzi ngo ni iyihe, ni ukwizihiza anniversaire gusa cyangwa mufite ijambo muri kugendera muri iyo myaka 20 Imana ishobora kuba yarabafashijemo, wenda hari ijambo ryabafashije muri iyo myaka yose 20 mwagendeyeho ryababereye nk'inkomezi ituma mugeze imyaka 20, ndihe ijambo muri kugenderaho? mbere yuko mvuga iryo tugenderaho ndavuga iryo twahagurukiyeho Imana ihaga isubizo, ni mugende ku isi yose mubwiriza abantu ubutumwa bwiza, abazemera mu babatize. Iyo ni Great Commission, umuhamagaro mukuru Yesu yasigiye abantu, natwe naho tubarizwa. Ariko mu kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 isubizo igize ikora umurimo w'Imana, twahisemo ijambo riri muri Luka igice cya 24 n'umurongo wa 47 havuga ngo abantu bakwiriye kubwiriza kubabarirwa no kwihana ibyaha. Donc teme yacu rero y'uyu mwaka, kandi ari nawe murage wa gisubizo dushaka kongera gusubiraho wifatizo, no kwihana no kubabarirwa umuryango utwinjiza mu bwami bw'Imana. Turashaka ko abantu basubira ku rufatiro, kuko abantu baragenda batakaza urufatiro rw'Imana. Kwihana ni ikintu cy'ingenzi, ubutumwa bw'ukuri bw'umusaraba gusubiza abantu mu Mana, kubera ko hari ubundi butumwa bwinshi butuma abantu batagaruka mu Mana. Niho murage dushaka gusigira abantu. Wenda tugana ku musozo, kubera mufite ibintu byinshi murimo gukora, murimo kwitegura igiterane. Mbere yuko utubwira uko kirimo kuba iminsi cyangwa se amatariki yacu, niki wenda hari uri muri Belgique ni Hollande, ni kubona gitandukanyeho na hano mu Rwanda cyangwa se hano muri East Africa cyangwa se mu rwego rwa rusange rw'abaririmbyi, niki hariya gikenewe cyane ubona gishobora kuva mu Rwanda cyangwa se kikava handi kikaza hariya, cyangwa se niki ubona gikenewe hano mu Rwanda gishobora kuva ku Hollande kikaza hano? Ndavuga muri wenda mu bihugu byinshi byo muri West cyangwa byo mu burengerazuba, ubutumwa buragenda butakaza imbaraga. Urasanga amatorero yaho menshi aba ari abantu bake barimo, n'abarimo ari abasaza. Ni ukuvuga urubyiruko rwabo rwahunze itorero, amatorero arafungwa agahinduka utubare, turabibona umunsi ku wundi. Ni ukuvuga ngo dufite umurimo munini wivuga butumwa hariya. So Imana rero kohereza abantu hariya ntabwo ari ugupfa kugenda gusa ngo abantu bagiye ngo bagiye gushaka impamvu z'ubuzima bwabo. Yego, ariko bafite umuhamagaro Imana ibibohereje kugira ngo bajye gukora umurimo w'Imana, kuko abamisiyoneri baje muri Afurika, ariko ubu ngubu noneho ni igihe cya Afurika ko yohereza abamisiyoneri bakagenda. So icyo navuga ko ni ubukene buri hariya, saba ko abantu bose bava hano bagenda hariya bari mu muhamagaro w'Imana bagomba kugenda biteguye kujya gukorera Imana muri ubwo buryo. Ni ukuvuga ngo turabikeneye, dukeneye abantu bavinaha bafite umutwaro, kuko hari abandi bavinaha bafite inyota y'inzoga. cyane bashika turababona bakabaho ku muhanda, ariko dukeneye abantu bavino bafite umutwaro ubwami bw'Imana wo kujya kubwiriza abantu hariya. Icyo turagikeneye hariya. Ariko kandi hano urugero ndafata hano mu Rwanda twaje, bateye imbere cyane mu miririmbire ku rwego ruri hejuru cyane. Ariko iyo twitegereza twebwe dukurikiranira kuri, ubona ijambo ry'Imana abavuga butumwa barasigaye. Nta bavuga butumwa bazamuka mu bantu bato. Abaririmbyi bararirimba ariko bavuga butumwa ntibazamuka. So iyo ni challenge tubona, kandi dusaba ko dusaba n'abashumba, dusaba abashumba bapromotinge, bazamure, barere impano zivuga butumwa, kuko nta bandi bazaba abashumba bejo, nta bandi bavuga butumwa, nta bandi barimo. So iyo ni carence tubona. Abantu bakeya dufite bo hanze, bake dufite bari hanze, n'abarimu beza, n'abavuga butumwa beza. Donc ba develop, Imana yagiye ubaka mu ijambo kuruta. So nicyo navuga. Tugana ku musozo, wenda watubwira gisubizo amatariki y'igitaramo, igihe kizamara, kugira ngo tugane ku musozo. Igitaramo cyangwa anniversaire, ndavuga ko n'ejo yatangiye ejo na gatanu, yego 13 na zitatu, uyu munsi ni 14, ko birabera hariya kuri First Square kuva saa 9 ugakomeza amateraniro rusange. Ariko by'umwihariko ejo niyinga ku cyumweru, hano niko bavuga. Ejo ku cyumweru ni
harimo igikorwa d'abord mu gitondo cha live recording aho bazaba bafata amashusho y'indirimbo mu gitondo ariko nyuma ya saa sita niwo munsi mukuru wa Gisubizo wo kwizihiza iyo myaka 20 abantu bose bariyegereje baratumiwe bazaze dufatikanye bizabera kuri Expo y'Igikondo abantu benshi hano muri uyu mujyi barahazi turabatumiye bazaze tubana ubwo aho mu gufata amashusho nta bandi bemerewe n'Igisubizo yonyine abandi tuzahurira kuri Expo Ground yego rwose ariko kandi n'umuntu umukunzi wa Gisubizo ushaka kuza kubana nayo ntahejwe kuko n'ubwami bw'Imana twese n'ubwami President reka tugushimire kuduha umwanya ukatwitaba kugira ngo tubashe kumenya n'aya mateka ntabwo twari tuzi Gisubizo ko ushobora kuba yaratangiriye muri Ecole Congolaise ntabwo twari tuzi aho yatangiriye mu by'ukuri abantu babona umuntu akura ariko batazi amavuko yiwe reka tugushimire tubabwira ngo joyeux anniversaire murakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha murakoze asante